butomoye amakipe 10 yahembwe menshi niko yabyise. APR FC niyo yabonye amafaranga menshi miliyoni 80 ya miliyoni 80 ya shampiyona 20 mugo miliyoni 80 na ya shampiyona kubera twaye shampiyona APR na miliyoni 20 kubera twaye Super Cup Ferwafa Super Cup batsinda Rayon Sport zimaze kugera zingahe 100 miliyoni 12 z'igikombe cy'amahoro na 12 na miliyoni 3 z'umwanya wa kabiri mu gikombe cy'intwari 115 nabyo ko mu gikombe cy'intwari polisi yatsinze APR kuri penalty. APR iyi sezo mu buryo bw'ibikombe ikoreye miliyoni 115 kuri sezo 115 mu buryo bw'ibikombe ariko ngo tutarayivaho zizaba miliyoni urumva 200 hafi 80 kubera bya bihumbi 100 izahabwa n'ibya muri Champions League ayo n'amafaranga ibikoreye muri sezo meza ryoshye hafi miliyoni 300 yego. Iyo ni APR rero nyamukandagira. Ikipe ya kabiri yaje ku rutonde rw'amakipe yakorera amafaranga menshi na Rayon Sport. Rayon Sport yashyikirijwe miliyoni 65 ikipe ya kabiri muri zose hamwe zabari zose hamwe kuko ni 60 ya kabiri 60 ni 60 ya mbere ni 80 kuri shampiyona Rayon Sport ni 60 ya kabiri muri shampiyona nibyo ize shanu rero yashyikirwe 60 ko yaragwaye ya kabiri muri shampiyona ishyikirizwa 5 zo mu gikombe cy'amahoro harana zap urumva ya kabiri ishyikirizwa na miliyoni 10 za Super Cup kubera tsindiwe ku mukino wa nyuma ubwo zaba ari 75 ubwo ikaba yose hamwe totali Rayon Sport yabonye miliyoni 75 ihawe na Ferwafa kongera za zindi babara 100 zihe abariyo barazibara zo gusohoka nyine 150 kuzaba ari 225 nayo ntago ari mabi harimo 75 za Ferwafa n'iryi5 za CAF. Rayon Sport y'abagore iri mwanya wa gatatu bro bege iteye ubwo. Rayon Sport y'abagore yakoreye miliyoni 54 siko yigimbaga abagabo habuze amafaranga yakoreye iyi sezo arizo miliyoni 20 za shampiyona miliyoni 8 z'igikombe cy'amahoro miliyoni 20 za Super Cup na miliyoni 6 z'igikombe cy'intwari zose hamwe zikaza ari imbumbe 54 Rayon Sport y'abagore ari nayo mpamvu Rayon Sport muyishimire cyane ari nayo mpamvu umutoza Rwaka Claude yahise ahabwa amasezerano mashya yamaze kongera amasezerano nakunze uburyo bamuteretse ibikombe ikipe ya Rayon Sport y'abagore ifite ibikombe n'ibindi by'ubusa Rwaka we yamaze gutwara ibikombe 10 ahubwo hari inama ndi kugira bareye amaze gutwara ibikombe 10 muri Rayon Sport ababigire seriye cyane babyiteho hariya bashakana akabati gaterekwamo ibikombe by'ikipe y'abagore bizagera bibe byinshi bajya vuga ati dore kipe ya Rayon Sport bagiye kubonera Kenya ni iratike babuze niyo gukina Champions League uko mu karere bari bakoza agashya bagiye gutwara igisa nka seka Tadeo yagiye mu gitondo cya kare yabyutse yarubikatega bahise bakubitwara byaragoranye cyane finale bari finale kandi ubona banarusha iyi equipe Tadeo yagarutse yaciye umugongo ariko ubwoba bwa finale n'igihunga n'abanye president hageze n'abandi Federation abyibuka Fabrice yari yohereje amafaranga Shema Fabrice umuyobozi wa Federation finale bari finale bro none uri gukina no batinye finale bana yenye finale uzare dukina BR yengeze ku mukara akoza gashiro tuza meja tournament none isa tujyana kuri tempo tujyana muri Federation ku mukara wanjye anyibukije ko ara boro ndi buje no kuyangira amaso ari rushanwa rya byari urakoze nena nabyibagiwe natangaga Rayon Sport y'abagore ntabwo nimuyikundane akantu ka finale hari abantu yari akantu ka finale uvuga ngo ninkora iki birete bigenda cyane bibaho mambure ku pale abantu bagorwa n'ibyo bintu rwose magarese mu myitozo penalty niyo ushaga ariko iyo kuri finale yahita hejuru cyane igihugu cya finale nikibura bahise nyibutsa rwose ari wanyuza agasojya ahantu ari rushanwa rya byenda ajya kwirebera cyane bahise nyibutsa hari abantu batinya umukara bro naguze ko riba irushanwa rya BR ribaho Axel yenda gutegura irushanwa rya BR rizahuza abanyamakuru ba sport n'aba showbiz sinzana imishinga Axel abari Axel agakina se cyane none uravuga ngo utinya ngo finale Axel ni umuntu wa mbere uzi BR ariko utinya gukina atinya gutsindwa atinya umuntu wa mutsinda
uzi ko mukinye match bwa mbere mukagirana ku mukara ntabwo mwakongera gukinana yanagutsinze reka abanzi utaza kunyishyura. ayo twikomereza ibihembo twava kuri Rayon Sport ya gatatu yegukanye miliyoni 54 muri iyi sezo. iya kane ni Kiyovu Sport yahawe miliyoni 40 nk'ikipe yabaye iya gatatu muri shampiyona zonyine. Nta tundi tunatoragwe ku ruhande. miliyoni 40 n'abayovu umujyi wa Kigali wabasezerera cyangwa se wabacutse, ariko izi mwarazikoreye. hanyuma Polisi ni ya gatanu mu yatwaye menshi, yabaye iya kane muri shampiyona yahawe miliyoni 30, kongeraho miliyoni 3 za Heroes Cup, zose hamwe ni 36. iya gatandatu ni Sunrise yatwaye shampiyona y'ikiciro cya kabiri, ikaba yarayihawe miliyoni 25, inganya na Mukura yabaye ya gatanu mu cyiciro cya mbere. Ko Mukura nayo ni 25. Ariko urumva ko nari ikintu cyiza. Ibaze ikipe rwose president wayo. Ikipe yabaye ya mbere mu cyiciro cya kabiri. Uyu munsi iri guhabwa amafaranga yahabwaga yabaye ya mbere mu cyiciro cya mbere. Murabyuka ko yatwaraga igikombe mu cyiciro cya mbere. Yahabwaga 25. Yahabwaga 25. So mu bintu byinshi none nizo ziri guhabwa ikipe yazamutse. Ibintu byinshi Munenga Shema Fabrice cyangwa bikeya ariko mumushimire Munenga kudahemba abasifuzi nibyo yakora kubasifuzi babireba kubasifuzi babireba byinshi kudahemba abasifuzi. Ibe nawe ze nibaza bura kubasifuzi faze turirangira abasifuzi badahembwa ntidukeneye ikintu cyo kuba ntibazi ngo bazanahembwa. Tumunengere kuri make bahembwa no ko batayahembwa neza. yarazamuye yagize 1,000 kuri match muri assemblée bigeze ariko ataratashye nyamafaranga atarigize ataha yabaye menshi akadataha. ubwo rero ngiye kugira ngo umeme babikora ne uvugizi bona Rwanda Premier League mu nyungu za shampiyona wanyera make cyane umenyereje ariko mbonera kugiye je kwa nk'ubandimwe kamenye ko yabarira yego bari batindagwa ariko abimajya taye ariko Shema zabikoraho niyo nabo bayobora na Ferwafa oya babirebe ho ariko ni Rwanda Premier League babiganire igisebo gikomeye cyane kuri Ferwafa kudahemba abasifuzi. Shema ngira ngo yakabaye abizi na ba Mugisha bayobora na Richard na ba Boni Mugabe. Abasifuzi nibo dukeneyeho kuba professional. Akabona abasifuzi baranitonda. Nibo twira dutera amaguru. Uje bona abakinnyi bamaze amezi abiri badahembwa. Ayaya wabona mu myitozo. Nge naho se nibaza. Baratuje barasifura. Naho se nibaza wenda umuntu no kuzana bireba neza. Ikibazo kiri he kuko ibindi byose muri federation niba ari ukwishyura ama equipe niba ari byo batanga barabitanga. Shema yatanze amafaranga na gutya abasifuzi batarabona yabo. Nta cyo none reka ibyo. Tarabona yabo. Ni nka bya bindi wanga kwishyura ndurodi akona guteka inyama. No ku ikipe y'Igihugu usanga murabipfa. Aho niko kuri. Uri kwakira abashyitsi. Wanze kwishyura rent. Uri murahumuza. Uramukubita umukarango w'inyama. Wateje ibibazo mu bana banje. Katukarango. Ibintu byo Ferwafa. Uregamye uri muri filime. Uremba ape miliyoni 115. Irabirengagiza cyane bana abasifuzi irabirengagiza cyane. Uhembere iyo miliyoni 50. Iri kubereka ko si ikibazo cy'amafaranga. Nuko amafaranga arahari ariko ntimunayahabwa. Bango basifuzi baribaza ko tubona amafaranga ahari. Barahari kandi ntagira ukubeshya amafaranga. Amakipe arahembwe neza cyane muri hotel nshya ya Ferwafa. Ariko bo habe no kuvuga bati wenda mu mezi 5 tubafitiye n'urugero reka tubahema byi. Bafite 5. Bafite 5. None kugira ngo ibe kugira ngo ukwa mbere ukwa kabiri kwa gatatu kwa kane ukwa gatanu. Umva nkubwire Ibeni twe nitwifu niko kuri je nakubwiye ni raza guhamagara muri Ferwafa uhamagare muri federation tunamenye na Rwanda Premier League ni mu nyungu zabo turivuga iyi shampiyona bari gucuruza ku rwego ruteye ubwo turavuga iyi shampiyona yatangiye kuzama abatera nkunga Ferwafa nabonye batangiye gukoresha Rwanda Premier League ikeneye kuba nayo ikorera ubuvugizi za bene data Sajangwanovic na Basiri batangiye kwamamaza Sekafa Kagame Cup turasa no kubigaruka ama equipe y'abashyitsi n'ama equipe menshi azaza basifuzi bacu muri Sekafa bagomba barimo. Aya iki kibazo bagikemuri. Banje ndanabirebera mu ndererwamo y'umupira wa shampiyona. Abasifuzi bamaze guhabwa amafaranga yabo. Uku kwa gatandatu tukinja mu kwa 7 nta kibazo na kimwe gihari. Bagahita bitegura kugaruka muri shampiyona mu kwezi kwa 9. Ubwo bamwe banasifuye Sekafa. Ubwo rero ikipe nyine ya Polisi nako ya Sunrise yatwaye miliyoni 25 yanganya na Mukura yabaye ya gatanu mu cyiciro cya mbere. Hanyuma ikipe za 7 miliyoni 20 zahawe Marine yabaye ya gatandatu muri shampiyona. Unity yabaye ya kabiri mu cyiciro cya kabiri. Polisi Women Football Club yawahawe 15 za shampiyona ugateranyaho 5 za Peace Cup. Amukipe mvuze muri yumvishe uvuze Polisi mvuze Marine ko yahawe miliyoni 20. Urumva kubera ko yari ku mwanya wa gatandatu muri cyiciro cya shampiyona. Vuga ko iyanganya na Unity yabaye ya kabiri mu cyiciro cya kabiri za miliyoni 20. Mvuga kandi ko iyanganya na Polisi Women Football Club yahawe 15 za shampiyona. Yabaye ya kabiri nyuma ya Rayon Sport. Hanyuma iyi Polisi Women Football Club yongeraho 5 za Peace Cup kuko yatsinzwe na Rayon Sport ku mukino wanyu. Birasobanutse. Aya n'amakipe aza ku mwanya wa 7 mu bihembo mu gufata gatubutse muri iyi sezo. Hanyuma Bugesera
ya Eric Dinyo na Kamarade na Silas Esigi na Jackson Presidento. Jackson we simubara kubera ko Jackson ntago kenshi ntago yitabira imikino ya Bugesera, nawe barazandane ze barazimbwiye ari perezida. Nanjye hari match nk'ebyiri narebye ntago nkubeshya nta iyi sezo nawe nabonye Jackson mu cyubero mugomba match za Bugesera kandi zabereye Bugesera yitabiriye arazizi. Ubwo ntiyavunishije Silas SG. Silas hagera kare na badinyo babarimo biruka bashyashya ari indi mirimo wenda afite, ariko match yitabiriye za Bugesera ni nkeya. Ni mpamvu rero ikipe ngiye sezo nayisi ya Dinyo Kamarade na Silas nuko kuri cyane abatoza ebana byari ibindi bintu. Yana yize ngo uribeshye. Oya nawe utavuze president ngira ngo wenda bayemo kwibeshya. Niko bimeze. Ntage credit nyimo nyine ni president wa Bugesera se nyimukuraho ko abanyabisa baramutoreye, ariko ari ukuntu asa n'umuntu utarayi wayitereranye mu kuntu. Ese yamaze gutorwa? Yamaze gutorwa? Oya nubyo agateganya. Haracyari muri acting. Haracyari acting. Bayima kandi no muri acting ataboneka. Ariko ko mbabona bataruka bose. Wowe banakiriye president ariko ikipe ko abataruka niba gahijya agenda abantu bagize ngo biroroshye nubwo amushinja gukora nabi cyangwa senda ngo hari ibyo atashyiraga mu murongo. Umufana ntiyatinyaga kubwira ko amaze igihe kinini ayobora akenewe n'abandi. None se urumva wamusimbuye biragoye. Bugesera mbona none se ugira ngo gutindaho kwa Jackson Bugesera gutindaho kwa Jackson ugira ngo nuko wenda ariko babyifuza. Hari igihe aya ma equipe y'uturere niko bigenda, hari igihe ubura umuntu uyifata. Ngiye Bugesera ku bibazo bya mikoro ahoramo bikomeye cyane. Kipe Bugesera ukuntu urimo kubona iterambere rya Bugesera nk'akarere remezo, harimo harajya ikibuga cy'indege kizaba gishobora kuzabona cyambere muri East Africa. Ibintu nyine Bugesera ubona ko iterambere ririmo ririhuta, abantu barazamura inyubako, ibikorwa remezo birimo birajyayo. Ngiye mbona Bugesera ikeneye umuperezida w'umutayikuni ufite amafaranga. Arava uwo mutayikuni akaba ari mu sportif, byaba byiza yumva sport. Afite igitekerezo mfite, sinzi niba bizakunda umunsi umwe nka Richard Mutabazi akazayobora. Richard Mutabazi ntekereza ko igihe runaka abanza ayobora akarere. Nanjye simbishyize aka kanya, hari igihe njya mvuga nti ni ryari nazamubona yiyoboye. Ko buriya nawe bijyanye na leadership arabyumva cyane. Buriya iyi basket tubona we n'abamugwiza barayitangiye, aba Pascal bashyizemo imbaraga nyinshi cyane, barayitangiye barayisunika. So Bugesera rero nyine ubwo twatubivuze, ariko ni ya karindwi muri BK Pro League yahawe miliyoni 15, kimwe na Etoile de l'Est ya gatatu mu cyiciro cya kabiri zinganya amafaranga miliyoni 15. Bugesera nuko yabaye ya karindwi, Etoile de l'Est biyaga Etoile biya kane muri ya gatatu iri mu cyiciro cya mbere bo nguru rwose. Hanyuma ikipe ya 9 yatwaye menshi muri iyi season, ikipe y'Intare babaye abakane mu cyiciro cya kabiri bahawe miliyoni 13 zabo biryamye. Bayanganya n'indahangarwa yabaye ya gatatu mu cyiciro cya mbere mu bagore bahawe miliyoni 10, kongeraho 3 z'umwanya wa kabiri muri Heroes Cup. Indahangarwa banganya n'Intare gufata amafaranga menshi, bakaba ba 9 muri iyi season, miliyoni 13 bakarusha za Musanze rego. Kipe ya 10 ni Sina Gerard. Sina ya gatanu muri division ya kabiri. Yatahanye miliyoni 11. Tahanye amafaranga menshi. Hanyuma ikipe ya 11 ni ikipe bita Gakenke Ladies Football Club. Nayirebye rwose mu Gakenke iri mitera n'ikipe yitwa Rambura. Yegukanye igihembo cy'icyiciro cya kabiri mu bagore. Ihita inazamuka. Musanze ya 8 mu cyiciro cya mbere mu bagabo nayo yatahanye miliyoni 10. Ari no kipe ya nyuma yahembwe mu makipe yo muri shampiyona icyiciro cya mbere. Nk'iya 8 nyine. Miliyoni Gakenke y'abagore inganya na Musanze gutana amafaranga neza. Nicyo navugaga, miliyoni 10. Ngibyo ibihembo uko byatanzwe n'amakipe yabitwaye n'impamvu bayatwaye. Batwaye amafaranga cyangwa bahawe ayo mafaranga. No butumwa bukomeye ku makipe tudasomye muri aya makipe yahawe ibihembo. Byibura mu bihembo byinshi bitangwa nk'ikipe ya kinyamarushanwa ategurwa na Ferwafa wegukanye miki. Niba ntacyo wegukanyemo rero ikipe yawe ntabwo ari imeze neza iyi sezo. Urumva kuko impamvu y'ibi bihembo nepo ni ukugira ngo bazamure ireme rya competition, kugira ngo nyine wumve ko hari icyo uhatanira. Izo miliyoni 80, izo miliyoni 60, izo miliyoni 40 byanze bikunze ashaka kuta amafaranga menshi cyane nkayo ukoresha muri budget yawe, ariko n'amafaranga za kugufasha. Ibyanangana ariko byuzuye yatangiriraho nk'ubu ngo uyatangiriraho. None se ibe reka kuri icyo vuga
nge nakunze uburyo bahembye ama ekipe tureka 8 yo mu cyiciro cya mbere n'8 yo mu cyiciro cya kabiri nk'ubu Nkombo yari yararwanye intambara ngo irebe ko yazamuka ivuye mu ma ekipe mu matsinda iri imbere ariko bigeze muri playoffs iragarikwa ariko batanye miliyoni 7 na Muhazi ya 8 mu cyiciro cya kabiri eshanira zitahana ngo na amafaranga yo guheraho nk'uko bigarukaho no gukomeza gukuza shampiyona icyiciro cya kabiri mu bagore bagahemba bakagera kuri ekipe ya 6 ibibembo byagiye bizamura competition byagiye bishyiramo bituma abantu bashyiramo imbaraga nge nirebeye match icyiciro cya kabiri mu bagore agakenye na Rambura ndeba uburyo abaturage bo mu Gakenke bari bazamukanya amakwasteri bajyariya urenze Musanze gato bari bagiye gukinira ureba uburyo Rambura abaturage nabo baje bayiherekeje ariko urumva niba Gakenke ibonye miliyoni 10 mu kuzamuka mu cyiciro cya mbere mu bagore irazizihereho n'abaturage bari mu Gakenke no ku buyobozi bw'akarere baravugaga bati tugomba gushyiramo imbaraga iyi ekipe abaturage batweretse ko ari ibyishimo byabo ariko byuzuye izo miliyoni zikaba umusingi wo guheraho iki ari ikintu kiza kandi none icyo nakunze na Fabrice umuyobozi wa federation avuga ko ubutaha bizaba byiyongereye hanyuma muri ibi mbere ko twabamaza wenda muri mu bindi byavugiwe hanga nabonye igihe baganiriye na Perezida Ferwafa mu byo yavuze yuko amakipe muri Sudan azagaruka abibonye ama ekipe aragaruka ariko na Jire cyagiye tumwakira hano Eric Marenga mpita mbona ko amahirwe menshi nawe yarabitubwiye ko bazagaruka hanyuma kandi ikindi yavuze nabonye nuko ngo aya makipe muri Sudan nabwo ngo ashobora kwitabira Sekafa Kagame Cup ikindi nuko Sekafa Kagame Cup ishobora kuzaba iri mu isura nshya kuko hari amakipe yasabye yo mu Barabu cyane yasabye icyambere cyo abantu banamenye ko federation ushobora kuzabona umwarabu muri Sekafa Kagame Club Sportif Sfaxien Libya za Tunisie ara iri y'Ibengazi muri